gusenga n'ubuzima gusenga ni moteri nuko umuntu umuntu ufite imodoka adafite moteri imodoka ntiyagenda gusenga ni moteri y'ubuzima bwacu gusenga ni moteri y'ubuzima bwacu iyo dusenga imyuka mibi irahunga iyo dusenga indwara ziragenda iyo dusenga tubona ibyo twaruze iyo dusenga tugira amahoro yo mu mutima gusenga rero ni moteri yawe umuntu wese yitwa ko ari umukristo gusenga ni ubuzima ku muntu wese yitwa ko yakijijwe umuntu wese wakijijwe agomba gusenga uko wifuza kurya umwanya ku wundi ni kubugomba gusenga uko wifuza kurya mu buzima bwawe kumva ko iyo utari yusonza jyumenya ko niyo udasenze iyo udasenze ubufite ikibazo gikomeye cyane kandi mu gihe cyose wumva utanesha ibyaha ukakinesha none nyuma y'icyumweru kikagaruka ukakinesha none nyuma y'ukwezi kikagaruka ntago kwiriye kuba umunyamasengesho banza usaba Imana iguhe imbaraga zo kwihanira kureka numara kwihanira kureka kumva zinutswe ibyaha usenge bizakunda usenge bizakunda ndashaka kubwira abantu kugira ngo mubyumve neza kandi mubyitondere nimugabe sinzi ikintu abantu bapfa no guhatana niba ruguhatana mu byo batazi simbizi nibuzi kudakijijwe ntago kwiriye kuba umunyamasengesho umunyamasengesho ni umuntu ugomba kuba akijijwe ikindi yizera Imana azi ko icyo ko ikora byose azi ko ikiza indwara ukizera izo mbaraga z'Imana udakijijwe rero ntacyo bimara rwose ntacyo bimara na kimwe maturiranira ibyaha byanyu niyo magambo twasomye Imana yitaye ku bafite imitima imenetse Imana yitaye ku bantu bahuje imitima mu madini impamvu ubona bitagenda neza abanyamadini ntibahuje imitima abayobozi abapasiteri cyangwa abapadiri cyangwa abakini bahuza imitima iyo badahuje imitima rero amasengesho yabo amera nk'atatanye nta kintu ashobora kumara ariko isengero urusengero rurimo abantu basenga bahuje umutima isengesho rizamukira hamwe rikamera nk'intwaro kirimbuzi rikajya kurwana n'abazimu n'abadayimoni Imana itugirire neza Imana dutabare iyo dusenga rero umumaro w'amasengesho nayahe umumaro wo gusenga nuwe niki gituma dusenga urasenga Imana ikamanura abamarayika bakurinda haleluya bakarinda umuryango wawe bakarinda ubucuruzi bwawe bakarinda ibintu ibyo ari byo byose Imana ikatwoherereza ingabo Yesu ashimwe abantu babana n'indwara akarwara umunsi kundi oya senga Imana ariko ufite kwizera usenga Imana ushikamye kandi ibyo usenga ubyumva ibyo ari byo bibanza bigucengeremo wumva Imana nyamana wumva iri mu mutima wawe wumva iri mu mutima wawe wumva iri mu mubiri wawe wose muvandimwe gusenga kumunyabyaha n'ikizira kuwiteka n'ikizira kuwiteka ndababwiza ukuri mwaturiranira ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe ndashaka kubwira ngo banza ukureho ibyo byaha bikuremereye bikuruhije bikugoye ubanza utandukane nabyo kandi Imana igishoboza abantu bakiyana bagatandukana n'ibyaha ndashaka kubwira bitwa abanyamasengesho wowe uzumva iki kiganiro niba uzi kudakijijwe niba uzi kutera imbuto zikwiriye gabanya ibyo ngibyo byo gusenga niyo mpamvu abantu barasenga ntibikunda ntibasubizwa tugwije abanyamasengesho benshi babaye abademobu mu buryo bw'umwuka batagisenga ngo isengesho rigende bamaze kugwa bararambaraye babaye abapagani kandi ntago bikunda rwose kuba umunyamasengesho niwaba umunyamasengesho ufite ibyaha ni nko kuvuga ngo umuntu abaye umusirikare bamuhaye imbunda ataragiye ku ikosi ikosi ryacu rero ingando twebwe dukora kugira ngo twitwe abanyamasengesho ni ingando yo gukizwa twitoreza mu gakiza twitoreza mu ijambo ry'Imana tugatandukana n'ibyaha twamara gutandukana n'ibyaha impano yo gusenga gusengera abarwayi gusengera ibyifuzo gusengera ibintu ibyo byo byose ikakuzaho kandi gakora haleluya yewe rero iyo nsenga nsenga no kwizera nibyo nsaba mbisaba no kwizera iyo rero wasenze ufite kwizera ariko kwizera n'ubundi kwinjira muri wowe njya mbura ukuntu mbyigisha abantu ngo babyumve kwizera ni ikintu utapfa kwigisha umuntu ngo acyumve ni impano Imana itera mu muntu ikamubamo neza neza kumva bimurima kumva ibyo agiye gusengera biri ukunde n'abarwayi rero hari abo tujya dusengera muri kwa kubasengera muri jye numva ko bagiye gukira mwumva ko barakira iyo niyumvishije ko bari bukire nkabyiyumvamo ndasenga Imana igakora umurimo wo gukiza indwara
Eliya yari umuntu nkatwe. Natwe rero turi abantu tugomba gusenga Imana, ariko tugasengana gukiranuka bene data. Amasengesho b'ukuri barakamye barabuze. Imana irashaka rero ngo twongere tuba abanyamasengesho b'ukuri. Ndakubwira ngo kanguka kandi ubyuke, niba uzi ko ari umunyamasengesho ufatika, yamanika imbere y'Imana, uce bugufi, ubanze usenga, usaba Imana imbabazi. Usaba Imana imbabazi, ikwezi gutunganya ibyaha waguyemo byose, nurangiza ufata amasengesho yo kukwambika imbaraga. Haleluya, wongere ube umunyamasengesho. Nimuze, mbese kwicara kwaba kumaze iki? Satani akiri watwicira abantu. Nimuze dusenge Imana, twagukire kuba Imana bavandimwe. Nimunyemerere cyane, mugabanye ibyo mwari murimo, mugabanye ibiryo murya. Mufata umwanya wo gusenga, umwanya wo gusenga. Amasengesho niyo azeza iki gihugu, amasengesho niyo azarwana. Mujya mwumva ibyo no n'ubwicanyi buri kubabera, umugore akica umugabo, umugabo akica umugore. Ibyo byose biraturuka ku banyamasengesho badohotse. Banyamasengesho, nimukomere, nimukenyere, mushikame, musenge Imana, musenge Imana. Ubu Satani yafasha abanyamasengesho, bazi ko amasengesho basenga ntaho yagera, bacitse intege. Oya, wicika intege, senga, senga. Nubwo kusenga utabona aho bikorekera, ariko isengesho riragenda rigakora. Njya nsengana n'umuntu kuri telefone, ari i Burayi cyangwa ari muri Afurika cyangwa ari muri Amerika, tugasengana kuri telefone. Imana ikayobora iryo sengesho, ikagenda ikarishyira hari ikibazo, maze uwo muntu agahita akira. Amasengesho rero yirukanka kurusha misire y'intambara, yirukanka kurusha bya bisasu bikomeye. Isengesho ririhuta, isengesho ritabara wari ugiye gupfa, isengesho ritabara wari ugiye guhura n'akaga. Isengesho rirarema, isengesho rishyiraho. Yesu Kristo nashimwe. Ndabasuhuje mwese nshuti bavandimwe muri hirya no hino mudukurikiranye, aho muherereye hose, abari i Burayi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari muri Afurika, abari mu Rwanda, abari Burundi, abaturanyi bacu, mwese mbifurije ibihe byiza. Ninsenga Imana iriza nko bisanzwe, n'undi tugarutse hano muri studio kugira ngo tuganire ku magambo y'Imana, kandi ndizera ko nawe wiyumvamo ikaze muri uyu mwanya wacu mwiza, kugira ngo amagambo tugiye kuganira atugirire umumaro nawe akugirire umumaro. Uyu munsi rero insanganyamatsiko nshaka ko tuganiraho, turashaka kuganira ku mutwe ukomeye cyane ubarizwa mu rusengero cyangwa se ubarizwa mu madini. Ni umutwe w'abanyamasengesho. Abanyamasengesho ni abantu ki? Tugiye kubarebera hamwe imbaraga zabo, ibikorwa byabo, uburyo bahindura ibintu bigahinduka, uburyo bashyiraho ibintu bikajyaho. Abanyamasengesho ariko babandi bemerwa n'Imana cyangwa se bahamagawe bagatoranywa n'Imana, babandi birinda gukora icyaha n'igisa nacyo cyose. Impamvu nabateguriye insanganyamatsiko ni ukugira ngo buri muntu wese agire uruhare mu gusenga. Abantu mwegere Imana, musenga Imana, umugore n'umugabo mu rugo musenga Imana, abana n'ababyeyi musenga Imana, buri muntu uri cyiciro cyose munkurikiranye, waba uri wenyine, gusenga Imana ubigira intwaro, ubigira intego, nk'uko umuntu atekereza gufata ifunguro rya buri munsi. Nawe rero uri gutekereza akumva ko ukwiriye kugira igihe cyo gusenga. Turaza kurebera mwe rero impamvu zo gusenga n'inyungu zo mu gusenga, uraza kuzisobanukirwa bize gutuma nawe wumva ko ugomba kwegera Imana. Reka rero dusenge Imana kugira ngo dutangire, aho uri nawe dufatikanye dusenge. Mu izina rya Yesu Kristo, Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye, ndaguhimbaje neza n'urukundo rwawe wagize neza ubana natwe, kandi uraturinda warinze bene Data, tutayirukanaga nanjye urandinda. Uyu mwanya rero tuje kugira ngo tuganire ku magambo yawe, tuvuge ku bijyanye no gusenga. Ndasabye kugira ngo ijambo ryawe ryaguke muri jye, kandi umpe ubwenge bwo kurisobanura, Mwuka w'Imana abane nanjye, kandi nagiye kurikirana bungukire muri
iki kiganiro bafata ingamba bamenye ko bakwiriye gusenga, ariko gusengana kwabanje kwicuza, gusenga kwabanze gutandukana n'ibyaha, kugira ngo umuntu kuko yumve ko yambaye imbaraga zo gusenga. Ngwino ubaye natwe kandi tugire neza, duheje imyuka mibi uburyo bwose, dutatanije imbaraga z'ikuzimu, duhamagaye imbaraga z'Imana ngo zururukire kubana natwe, dufashwe n'ijambo ryawe, tugire ibihe byiza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Yesu Kristo rero abaho umugisha shuti bene data, tugiye kuganira rero turebere hamwe kuri aba banyamasengesho. Abanyamasengesho ni abantu nyine babarizwa mu hari babarizwa mu nsengero, hari n'abantu umuntu ushobora kuba umunyamasengesho. Ni umutwe uba mu rusengero usenga Imana, ushobora kuba ari umutwe uzwi wenda watowe n'ubuyobozi, cyangwa se bashobora kuba batazwi. Ni abantu urebye rimwe n'imwe badahabwa agaciro mu rusengero, ni abantu batanabihemberwa, ariko mu by'ukuri ni abantu bafite uruhare runini cyane kugira ngo itorero cyangwa se ibintu bihinduke cyangwa bigende neza. Yari abanyamasengesho b'ukuri, basenga bazi gusenga icyo bisobanuye, ariko ari ba bantu bakijijwe. Abo bantu rero bagerageza gutuma ibintu bigenda neza. Turaza kugaragaza umumaro wabo munini, n'abasirikare bakomeye cyane. Ni umutwe udasanzwe, ni umutwe ukoraho rukomeye. Ninkubwira ngo ni umutwe ukomeye cyane. Uyu munsi wa none kugira ngo wumve amasengesho umumaro wayo, n'amasengesho ni intwari ikomeye turwanisha, duhangana n'abadayimoni. Ushobora gusengera umuntu uri muri Amerika uri hano, abadayimoni bagashya. Ushobora gusenga mu ntambara iri kubera muri Ukraine, ugatungaho ikiganza ugasenga Imana, waba ufite kwizera no guhamanya n'Imana, Imana ikarokora abantu, ikarengera abantu. Ayo masengesho rero cyangwa se iyo ntwaro abantu benshi usanga basuzugura, cyangwa se n'abayikoresha ugasanga barayikoresha uko bitari, ni intwari ikomeye cyane. Uyikoresheje uko bikwiriye, igira umumaro mwinshi mwinshi cyane. Tugiye rero gusoma amagambo y'Imana, tugenda tubigarukaho. Icyo tugamije ni ukugira ngo tumenye ikintu bita gusenga. Gusenga bikiza indwara, gusenga byirukana inzara mu rugo, gusenga byirukana ubushomeri, gusenga byirukana, gusenga kugira umumaro mwinshi iyo abantu basenganye umwete. Nako biri tubwira ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete, ntabwo ari gusenga k'umunyabyaha. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Reka dusome muri Yakobo ibice bitanu ku murongo waho wa 16. Yakobo ibice bitanu murongo wa 16 aravuga ngo, mwaturiranire ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, arasaba cyane. Dusubiremo. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, arasaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka itatu n'amezi atatu itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Yesu ashimwe. Aya ni amagambo dusomye avuga ngo, mwaturiranire ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe, kugira ngo mukire, kugira ngo mukizwe. Gusenga kw'abakiranutsi kugira umumaro iyo basenganye umwete. Yesu ashimwe cyane. Eliya yari umuntu nkatwe, muramuzi muri Bibiliya, yategetse ko imvura ihagarara mu gihugu, irahagarara. Arongera arategeka imvura iragwiragwa. Gusenga rero, intwaro yo gusenga iyo abantu babanje kwihana, kwiyeza, kwitunganya. Ariko kwiyeza cyangwa gusenga gukizwa tuvuga, ntabwo ari bya bindi bya buri kanya ngo Mana umbabarire ibyaha ngo ibi n'ibi. Oya, ni ugusenga k'umuntu wamaramaje. Ni ukwihana k'umuntu wamaramaje, ukaba utakigwa mu mitego y'ibyaha by'ubusinzi, by'ubusambanyi, by'ubujura, byo kugambana, by'ishyari, by'inzanga, n'ibyaha byose byaragiye kure yawe. Uwo muntu rero iyo yamaze gutandukana n'ibyaha, kuko Imana igitanga izo mbaraga zituma umuntu atandukana n'ibyaha, arasenga. Niyo mpamvu biri tubwiye ngo gusenga k'umukiranutsi, iyo amaze gukiranukira Imana rero arasenga kandi kukagira umumaro. Bibiliya tubwiye ngo Eliya yari umuntu nkatwe, arasenga imvura irahagarara. Bivuga ngo hari ibintu umunyamasengesho ryatsinda, nabwiraga ry'abantu b'abanyamasengesho bashobora kuba baba mu rusengero
cyangwa se naho baherereye hari hose barasenga ibintu bigahinduka, ariko iyo babanje kuba abakiranutsi b'Imana batunganira Imana batabivangavanga bamaze gukomera gushikama bamaze kumva ko bahamye mu gakiza k'Imana. Iyo amaze kumva ko uhamye rero umaze gushora imizi mu gakiza, umaze kumva rwose wizeye imbaraga z'Imana zibohora kandi zikura mu byaha, ubu munyamasengesho ukuri icyo utegetse mu izina rya Yesu kiri mu gushaka kw'Imana, kiri mu mugambi w'Imana, kirakoreka mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihabwa icyubahiro. Rero niba Eliya yaragaritse imvura ntago ari ibya Eliya gusa, ari ibintu byinshi nagiye mbona nanjye ubwanjye rwose. Ndababwiza ukuri ntago ari ukwiyemera, ni ukuri mbabwira n'ibyambayeho. Aya masengesho impamvu nyakangurira abantu ngo bagire imbaraga mu gusenga begera Imana, aya masengesho arakora kandi ararema. Haleluya. Iyo biri mu gihe cyabyo birarema. Nigeze mpura n'imvura, nari ngiye kuri televiziyo BTN kwigisha ari ku cyumweru saa 8, noneho imvura iragwa, imvura imaze kugwa birangora kugira ngo mbashe kugira gute, kugira ngo mbashe kugera kuri televiziyo. Nta modoka nari mfite kandi nagombaga kujya kuri televiziyo byanga bikunda. Ntabwo imvura nyinshi, ndangije mbona ntago ndi bukire ubuyobozi bwa televiziyo kuba ikiganiro kitatambutse. Icya mbere iyo utari ukore live ubwo bisaba ko ikiganiro kihagera mbere. None ngiye niyemeje gukora live, ngiye guhaguruka saa 7:30 ubwo imvura ibiraguye idasanzwe. None ndangije ariko sinatekereje ngo wenda ngo ubuyobozi bwa televiziyo burambona nabi, ahubwo numvishe ko hari ikintu tugiye guhomba n'abakurikirana ibiganiro. Ndangije ndasenga mpagarika imvura. Bavandimwe, ibyo mbabwira, imvura yarahagaze. Noneho ndagenda ngeze ahantu bita mu Rugunga, imvura irongereragwa nyinshi cyane. Ndasenga, imvura yaguye haruguru yanjye no hepfo yanjye aho nyura muri kaburimbo, imvura ntago yigeze ihagwa. Imvura iragwiragwira, ndazamuka ikiyovu ndagenda, imvura iragwiragwiragwiragwiragwa, ndatota inkweto nkajya nkandagira mu mazi, ariko hejuru ntigeze nyagirwa. Ninjira muri studio kubakurikirana icyo kiganiro nabitanzeho ubuhamya. Yewe no mu rugo barambaje twe imvura yabaye nyinshi, ntiyabaye nyinshi Imana yajyanye nanjye. Neza ndinjira muri studio nkora ikiganiro, numva birandenze, numvije ari ibintu bidasanzwe, numva ndumiwe, ariko ibyo bintu birakora. Amasengesho arakora. Amasengesho ni intwaro kirimbuzi, ni intwaro kirimbuzi irimbura ibyananiranye. Haleluya. Nanubwo ari ibyo, hari byinshi cyane njya nsengera, ngasenga Imana. Njyewe ndi gusenga Imana rero sinjya mvuga ngo ntibishoboka. Ubundi ikintu cya mbere, iyo wamaze gukizwa, wamaze gutunganira Imana, wamaze kumva umutima wawe rwose utunganye, kuko umuntu arabyumva neza iyo uzi uburyo bihana, iyo uzi iyo nzira uburyo umuntu ayinyuramo, uzi ukuntu twoga neza tukitunganya mu buryo bw'umwuka, tukatandukana n'ibyaha, ugomba kugira no kwizera. Jyewe rero iyo nsenga no kwizera, nibyo nsaba mbisaba no kwizera. Iyo rero wasenze ufite kwizera, ariko kwizera n'ubundi kwinjira muri wowe, njya mbura ukuntu mbyigisha abantu ngo babyumve. Kwizera ni ikintu utapfa kwigisha umuntu ngo acyumve, ni impano Imana itera mu muntu ikamubamo neza kumva bimurima, kumva ibyo agiye gusengera biri bukunde. Hey, n'abarwayi rero hari abo tujya dusengera, muri kwa kubasengera muri jye numva ko bagiye gukira, mwumva ko barakira. Iyo niyumvishije ko bari bukire nkabyiyumvamo, ndasenga Imana igakora umurimo wo gukiza indwara. Eliya yari umuntu nkatwe. Natwe rero turi abantu, tugomba gusenga Imana, ariko tugasengana gukiranuka bene Data. Uyu mutwe w'abantu basenga Imana rimwe na rimwe ushobora no kuzasanga ari abantu baciriritse, ni abantu badahembwa rwose, ariko baravunika, batanga imbaraga z'umubiri, bagatanga n'imbaraga zo kwiyicisha inzara, basenga Imana barwana n'imyuka mibi. Abantu rero bamwe bakatubwira ngo umutekano ngo mu gihugu ngo uriho, nibyo uriho ngo ubungabungwa n'abasirikare n'abapolisi, ndabyemera, ariko hari abandi bitwa abanyamasengesho bahora barinze imfatiro z'iki gihugu nani imipaka yose y'iki gihugu. Hari abantu, hari umutwe udasanzwe, umutwe w'abantu bubaha Imana, umutwe w'abantu bakijijwe, basengera igihugu, basaba umutekano
ku nkengero zose z'iki gihugu basabira umutekano iki gihugu cyacu Imana ikabikora nubwo tuba tubafite abasirikari nubwo tuhagira abapolisi ariko dufite umutwe udasanzwe uwo mutwe usenga Imana kandi ukubaha Imana haleluya ibyo basabye rero Imana irayibaha mu izina rya Yesu Kristo ijambo ry'Imana yakatubwira ngo murasaba nimuhabwe kuko musaba nabi hari abantu basaba nabi rwose nanjye ubwanjye hari abantu bajya bamamagara nkumva bari barasaba nabi umuntu akambwira ati ndashaka unsengere Imana impakazi Imana ibigenze gutya ugasanga ntakeneye gukizwa nyamara ijambo ry'Imana ryo rikatubwira ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose mu byihorere bizaba inyongera y'ibyo ngibyo kuko Imana izi kubikiko mu bikeneye ariko umuntu aramamagara nsengera mbona umuntu nsengera mbona akazi nsengera bigende gutya ibyo simbihakanye ariko uragomba kubanza gutandukana n'ibizira bigutuyemo bigukoresha ugendana nabyo ugatandukana n'ubwo businzi n'ubusambanyi n'ubujura n'ubugome n'ubuhehesi n'inzangano n'ishyari n'igomwa no kwiyemera no kwikakaza no bya byose bigiye bitandukanye ukabanza ukabikura mu mitima yanyu nimubona abantu basenga rero nibikunde basenga ntibigerweho nuko barasenga ibyaha barasenga ibyo nubwo ushobora gusenga akagira ibikunda ariko ntuziyumvishe ko wasenze ngo washubijwe kubera amasengesho yawe hari igihe Imana itureba ikabona hari icyo dukeneye ikagikora atari uko abantu bakiranuka ariko ubundi nakubwiza ukuri ntabwo ushobora gusenga udakiranukiye Imana ngo ibintu bigira iki bigira umumaro oya urabanza ugakiranukira Imana wamara gukiranukira Imana Imana ikazi kabana nawe haleluya Yesu shimwe ndeka dusoma andi magambo y'Imana muri Yohana bice binumurongo wa 23 haravuga ngo ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri kuko data ashaka ko bene abari bo bamusenga dusubiremo ariko igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basenga data mu mwuka no mu kuri kuko data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga wabyumvishe neza igihe kirageze kandi kirasohoye abifuza kuba abanyamasengesho abifuza gusenga mugomba kubanza gukiranukira Imana abasenga by'ukuri mu kuri no mu mwuka kuko bene nabo ari bo bakwiriye kumusenga haleluya ariko igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basenga data mu mwuka no mu kuri haleluya kuko data ashaka ko bene nabo ari bo bamusenga iyo tuvuze ukuri ukuri ni ukwihana ibyaha byose ukuri ugasigarana ukuri mugasenga mwumva ko musenganye ukuri birasaba ngo tubanze twiyambura ibituremerera n'ibituvuna byose ibyaha byose bitwizingitiranyaho byose tubikureho ubundi dusenga Imana ikindi kandi muvandimwe iyo uri umunyamasengesho ukabukijijwe ugasenga ntibikunde gyukomeza usenga Imana hari abantu babana n'indwara akarwara umunsi kuwundi oya senga Imana ariko ufite kwizera usenga Imana ushikamye kandi ibyo usenga ubyumva ibyo ari byo bibanza bigucengeremo wumva Imana nyamana wumva iri mu mutima wawe wumva iri mu mutima wawe wumva iri mu mubiri wawe wose muvandimwe gusenga kumunyabyaha n'ikizira kuwiteka n'ikizira kuwiteka ndababwiza ukuri mwaturirana ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe ndashaka kubwira ngo banza ukureho ibyo byaha bikuremereye bikuruhije bikugoye ubanza utandukane nabyo kandi Imana igishoboza abantu bakiyana bagatandukana n'ibyaha ndashaka kubwira abitwa abanyamasengesho ni wowe uzumva iki kiganiro niba uzi kudakijijwe niba uzi kutera imbuto zikwiriye gabanya ibyo ngibyo byo gusenga niyo mpamvu abantu barasenga ntibikunda ntibasubizwa tugwije abanyamasengesho benshi babaye abademobu mu buryo bw'umwuka batagisenga ngo isengesho rigende bamaze kugwa bararambaraye babaye abapagani kandi ntago bikunda rwose kuba umunyamasengesho ni waba umunyamasengesho
ufite ibyaha ni nko kuvuga ngo umuntu abaye umusirikari bamuhaye imbunda ataragiye ku ikosi ikosi ryacu rero ingando twebwe dukora kugira ngo twitwe abanyamasengesho ni ingando yo gukizwa twitoreza mu gakiza twitoreza mu ijambo ry'Imana tugatandukana n'ibyaha twamara gutandukana n'ibyaha impano yo gusenga gusengera abarwayi gusengera ibyifuzo gusengera ibintu ibyo ari byo byose ikakuzaho kandi gakora haleluya birasaba ngo tubanze tujye mu ruganda ducurirwamo kwihana tukamaramaza kandi mu gihe cyose wumva utanesha ibyaha ukakinesha none nyuma y'icyumweru kikagaruka ukakinesha none nyuma y'ukwezi kikagaruka ntago kwiriye kuba umunyamasengesho banza usaba Imana iguhe imbaraga zo kwihanira kureka numara kwihanira kureka ukumva zinutswe ibyaha usenge bizakunda ndashaka kubwira abantu kugira ngo mubyumve neza kandi mubyitondire sinzi ikintu abantu bapfa no guhatana niba ari guhatana mu byo batazi simbizi niba uzi kudakijijwe ntabwo ukwiriye kuba umunyamasengesho umunyamasengesho ni umuntu ugomba kuba akijijwe ikindi yizera Imana azi ko icyo ko ikora byose azi ko ikiza indwara ukizera izo mbaraga z'Imana udakijijwe rero ntacyo bimara na kimwe mwaturiranira ibyaha byanyu niyo magambo twasomye kugira ngo mubashe gukira Eliya yari umuntu nkatwe ariko yarategetse imvura irahagarara igihe cy'imyaka 3 n'amezi 3 ariko inzara iteye mu gihugu arongera asaba imvura ngo nimanuke ibicu bimanura imvura ikirere kimanura imvura irazigwa ku butaka imyaka irongera iramera imyaka irera birakeneye ko dukeneye ko tugomba kuba abanyamasengesho bubaha Imana bakijijwe batandukana n'ibyaha kugira ngo dutegeke hari ibintu byinshi dukwiriye gutegeka bikava mu bantu hari indwara abantu benshi barwaye z'abadayimoni abantu barwaye indwara nyinshi ariko mu by'ukuri izo ndwara zakira bigenze bite ese mwari muzi ko gukiranuka k'umunyamasengesho umunyamasengesho ashobora gutura mu kagari kubera kiranuka Imana isengesho rye rikajya rihinduka umuriro utwika abazimu n'abadayimoni isengesho rye rigahinduka umuriro utwika abarozi mwari mubizi muramuzi ko isengesho ry'umukiranutsi umukiranutsi w'umunyamasengesho abera igihugu umugisha abera umurenge umugisha abera akagari umugisha impamvu mubona abadayimoni bigize akaraha kajya he abantu barwaye indwara z'abadayimoni ari benshi ni uko nta banyamasengesho bafatika bagituye mu tugari bagituye mu mirenge abahari ni bamwishakira ndamu abahari ni abakeneye ibibatunga abahari ni babandi b'ubu ngubu Imana ikeneye rero ngo tube abanyamasengesho b'ukuri mu mwuka dukizwe tumara amazi nicyo kizadufasha guhangana n'imyuka mibi imyuka mibi yarabyibushye mu midugudu ituyemo mu tugari ituyemo mu mirenge ituyemo imidugudu iri mu mazu y'abantu abadayimoni barimo kubera iki abanyamasengesho b'ukuri barakamye bararuze Imana irashaka rero ngo twongere tube abanyamasengesho b'ukuri ndakubwira ngo kanguka kandi ubyuke niba uzi ko ari umunyamasengesho ufatika yamanika imbere y'Imana uce bugufi ubanze usenga usaba Imana imbabazi usaba Imana imbabazi ikwezi gutunganya ibyaha waguyemo byose nurangiza ufata amasengesho yo kukwambika imbaraga haleluya wongere ube umunyamasengesho nimuze mbese kwicara kwaba kumaze iki satani akiri watwicira abantu nimuze dusenga Imana twagukire kubaha Imana bavandimwe nimunyemerere cyane mugabanye ibyo mwari murimo mugabanye ibiryo murya mufata umwanya wo gusenga amasengesho niyo azeza iki gihugu amasengesho niyo azarwana mujya mwumva ibyo n'ubwicanyi buri kubabera umugore akica umugabo akica umugore ibyo byose biraturuka ku banyamasengesho badohotse banyamasengesho nimukomere nimukenyere mushikame musenga imana ubu satani yafasha abanyamasengesho bazi ko amasengesho basenga ntaho yagera bacitse intege oya wicika intege senga nubwo uko usenga utabona aho bikorekera ariko isengesho riragenda rigakora njya nsengana n'umuntu kuri telefone ari i Burayi cyangwa ari muri Afurika cyangwa ari muri Amerika tugasengana kuri telefone Imana ikayobora iryo sengesho ikagenda ikarishyira hari ikibazo maze uwo muntu agahita akira
amasengesho rero yirukanka kurusha misire y'intambara, yirukanka kurusha bya bisasu bikomeye. Isengesho ririhuta, isengesho ritabara wari ugiye gupfa, isengesho ritabara wari ugiye guhura n'akaga, isengesho rirarema, isengesho rishyiraho, rishyiraho ubuzima. Ibyo nibyo, uko ni ukuri. Isengesho, ushobora gusengera umuntu uri kure yawe, ukusenga abadayimoni bari bagiye kumwica bagahita basha bakagenda bakamuvaho. Gusenga kumukiranutsi kugira umumari yasenganye iki? Yasenganye umwete. Iyo ugiye muri Matayo ibice byaho 18, Matayo 18 ku murongo ku murongo waho wa 18, tuharebe tuhasome twumve icyo havuga. Ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru. Kadusubiremo. Ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Ku murongo wa 19, kandi ndababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose bazagikorerwa na Data wo mu ijuru. Kuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye, nanjye mba ndi hagati yabo. Imana itugirire neza. Ni ijambo riri muri Matayo. Babiri cyangwa batatu bahuje umutima, Imana iraza ikabana nabo. Rero murumvishe ngo icyo bahambiriye mu isi no mu ijuru kiba gihambiriye, n'icyo babohoye mu isi no mu ijuru kiba kibohotse. Haleluya. Bivuga iki rero? Gusenga kwawe kw'abantu bashyize hamwe, babiri, batatu, bane, batanu kuzamuka, iyo mushyize hamwe mugahuza umutima. Guhuza umutima tuvuga ni ukuba nta byaha biri muri mwebwe, mwese mukijijwe, umurimo mwerekeje amahoro, amaboko yo gusenga, Imana iragenda ikagira icyo ikora. Babiri bahuje, bahuriye hamwe, babiri bahuje umutima, Imana iraza ikabana nabo, irabumva, igasubiza gutaka kwabo, igasubiza gusenga kwabo. Umugabo n'umugore nimugerageze musenge, ariko mubanze musabane imbabazi, mwaturirane ibyaha kugira ngo mukire. Gusenga kumukiranutsi kugira umari yasenganye umwete. Ayo ni amagambo twasobye kugira ngo urugo rwanyu rugende neza. Abantu bafite amakimbirane mu ngo ntibumvikana, barashihurana, imibanire yabo ni parapara, ni kocokoco, ni ibibazo bikomeye cyane. Mu buriri ntibikigenda, nta ushimishwa na mugenzi we, ahubwo usanga abadayimoni babatera mu buriri. Ibyo rero nshaka kubabwira, nimusenge, nimwegere Imana, mukizwe, mukiranukire Imana kugira ngo Imana ihe gutungana mu ngo zanyu. Imana ihazana amahoro, Imana ihazana ubwumvikane, Imana ihazana ituze, Imana ihazane ibyiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza. Birasaba ngo abanyamasengesho haraba umwuga, haraba Imana ihamagarira kuba abanyamasengesho basengera abandi. Ariko nawe ushobora kuba umunyamasengesho utari umunyamwuga, usengera urugo rwawe, usengera umuryango wawe, kandi bikagenda neza. Birasaba ngo amakimbirane ari mu ngo, tukiranukire Imana, twegere Imana, dusenge Imana. Nibyo bizadufasha gutandukana n'ayo makimbirane, nibyo bizadufasha guhuza tukumvikana. Abana tubyara rimwe na rimwe, abana bari kunanira ababyeyi, abana baravuga ntibumva, birasaba ko dusenga Imana. Muri uko gusenga Imana, hari imyuka y'abatumvira, hari imyuka y'abarozi, hari imyuka y'abapfumu, izi ikajya mu bana, ikajya mu mugabo, ikajya mu mugore se, ikajya mu muturanyi se. Ariko iyo musenze Imana muhuje umutima, Imana imanura umuriro utwika abazimu n'abadayimoni, igipangu cyawe kikagira amahoro, urugo rwawe rukagira amahoro, umuryango wawe ukagira amahoro. Mu izina rya Yesu Kristo, abanyamasengesho ni abantu bakomeye, ni abantu bashyiraho ibitari biriho bikabaho. Abanyamasengesho b'ukuri, abanyamasengesho b'ukuri. Niba hari abantu bakora umurimo ukomeye, ni abanyamasengesho kuruta n'abavugabutumwa. Kuko abanyamasengesho ni bo basengera abo bavugabutumwa kugira ngo ibyo bavuga bigende bifite umumaro kandi bifatika byumvikana.
ntuzasuzugura umuntu nyamasengesho. Hari umuntu waririmbye bango ngo nta usenga kina, ni isengesho ryose usenga upfa kuwe wumva kukiranukiye Imana. Birasaba ngo gusa wimve mu buryohe bwo kumva ko nusenga birakunda kandi birakoreka. Wizera Imana, wumve kwiyubwira ikumva, wumve kwiyusaba itanga. Ikibazo nuko abantu basaba nabi cyangwa se bagasaba umutima udakijijwe. Mubanze mukizwe, mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kose. Mwaturiranira ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe, kugira ngo mukire. Yego, Imana yitaye kugusenga kabadafite shinge na rugero nuko biritubwira. Imana yitaye kubafite imitima imenetse. Imana yitaye ku bantu bahuje imitima. Mu madini impamvu ubona bitagenda neza, abanyamadini ntibahuje imitima. Abayobozi, abapasiteri cyangwa abapadiri cyangwa abakini bahuza imitima. Iyo badahuje imitima rero, amasengesho yabo amera nk'atatanye, nta kintu ashobora kumara. Ariko isengero, urusengero rurimo abantu basenga bahuje umutima, isengesho rizamukira hamwe rikamera nk'intwaro kirimbuzi, rikajya kurwana n'abazimu n'abadayimoni. Imana itugirire neza. Mani dutabari. Iyo dusenga rero, umumaro w'amasengesho na yahe? Umumaro wo gusenga n'uwe? Niki gituma dusenga? Urasenga Imana ikamanura abamarayika bakurinda. Haleluya. Bakarinda umuryango wawe, bakarinda ubucuruzi bwawe, bakarinda ibintu ibyo ari byo byose. Imana ikatwoherereza ingabo, Yesu ashimwe, ikatwoherereza abamarayika baza kubana natwe ubuzima bwacu bwa buri munsi. Wavana ugiye mu kazi, marayika urinda abantu b'Imana, marayika akajyana nawe akakurinda. Ariko izo ngabo ntabwo abantu bazikeneye, zibarinda umunsi kundi. Izo ngabo ntizipfa kwizana, ni ugukizwa no gukiranukira Imana, warangiza ugasaba Imana. Burya uvuze ati Imana undinde impanuka, undinde imyuka mibi, undinde abazimu n'abadayimoni, undinde umuvumo, undinde umubabaro, undinde amaganya, undinde agahinda, undinde ibyago mu muryango wanjye. Iyo iryo sengesho riherekejwe no gukiranuka, Imana yohereza abamarayika, abamarayika bakaza bakagendana nawe. Haleluya. Bakagenda bakura ibintu mu nzira. Niko Imana yabwiye Kuro ngo yewe Kuro we, nzakugenda imbere, ahataringaniye maringanize, inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri. Haleluya. Iyo dukijijwe rero, Imana yohereza ingabo zayo, yohereza abamarayika baza kudukaragira. Nk'uko abakuru b'ibihugu bagira abasirikari babarinda imitwe ikomeye, bagenda banyura, babanza gutambuka aho umukuru w'igihugu agiye kunyura, bahatunganya neza. Ni nako Imana igirinda umukiranutsi wayo, ikamwoherereza ingabo imurinda ku manywa na nijoro. Haleluya. Twaba turyamye dusinziriye twiziguye, wa mwuka wera, ya mbaraga y'Imana, Imana ikatwohereza abamarayika baturinda turyamye. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro, bene data bavandimwe. Imana ikatwohereza ingabo ziturinda, ziturinda umunsi ku wundi. Yesu ashimwe. Nicyo bimara gusenga no gusaba umusada, gusenga no gusaba ubufasha ku byo tutishoboreye. Ubundi dusenga dusaba ibyo tutishoboreye, ibyo tutageraho. N'indwara yakunaniye usenga kubera ko muganga yamunaniye, ugasenga Imana ikohereza marayika kuvura indwara. Ubundi ijuru rifite abamarayika benshi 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 baruta abantu batuye ku isi, kugira ngo mubyumve neza. Kandi turindwa n'abo bamarayika. Baraza baje kuturinda, bakakurinda utwaye imodoka, wajya gukora impanuka bakitambika, wajya gusinzira uri kuri vora bakagukora, bakaguhwitura ugakanguka kugira ngo imodoka itayoba. Hari abadayimoni benshi bari mu mihanda, benshi bari mu kirere, benshi bari hirya no hino bagamije kudutera impanuka. Ariko marayika w'Imana abana natwe umunsi ku wundi. Abantu natwe umunsi kundi. Nigeze mubona ndi kumanuka ku igare, ahantu hamanuka cyane, rivamo ipine y'inyuma, marayika araza ahita amfata neza. Noneho bya byuma by'inyuma bifashe ku magare bigenda bikuba inyuma, umuriro waka. Marayika w'Imana arahamagarika, sinitura hasi, abantu bavuza induru barumirwa. Uwo ni marayika w'Imana. Nawe hari ibyo watekereza ukuntu hari ibyo marayika w'Imana yakoze. Abamarayika baturinda rero, baturindira imiryango, baturindira ibyacu dukora. Birasaba ngo dusabe ingabo ziturinda, dusabe ingabo zibana natwe. Ariko birabanza bituruke mu gukiranukira Imana, mu kwizera Imana, mu kwakira Yesu umwami n'umukiza. Imana itugirire neza, nshuti bavandimwe. Ntago ndi butinde, ngiye kugera ku musozo. Ngiye kugera ku musozo. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro. Yasenganye iki? Yasenganye umwete bavandimwe. Haleluya. Yesu Kristo ashimwe.
aha igihe kirageze ariko igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basenga data mu mwuka no mukuri kuko data ashaka ko be nabo aribo bagira gute bamusenga ashaka ko aribo bamusenga Imana tugirire neza cyane Imana tugirire neza cyane Imana irasaba ngo irashaka ko tubanza gukiranukira Imana tukizera Imana kugira ngo Imana iturinde Imana ibane natwe igendane natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi n'ukuri ntago uzarwubaka udahamaga Imana ngo iturane nawe ibane nawe ntago uzashobora kuba kuyobora niba uri umuyobozi udafite umwuka w'Imana udasenga Imana gusenga n'ubuzima gusenga ni moteri nuko umuntu umuntu ufite imodoka adafite moteri imodoka ntiyagenda gusenga ni moteri y'ubuzima bwacu gusenga ni moteri y'ubuzima bwacu iyo dusenga imyuka mibi irahunga iyo dusenga indwara ziragenda iyo dusenga tubona ibyo twaruze iyo dusenga tugira amahoro yo mu mutima gusenga rero ni moteri ya buri muntu wese yitwa ko ari umukristo gusenga ni ubuzima ku muntu wese yitwa ko yakijijwe umuntu wese wakijijwe agomba gusenga uko wifuza kurya umwanya ku wundi ni kuba ugomba gusenga uko wifuza kurya mu buzima bwawe kumva ko iyo utari usonza jyumenya ko niyo udasenze iyo udasenze uba ufite ikibazo gikomeye cyane uko ugaburira umubiri w'inyuma rero hakenewe no kugaburira roho kugira ngo roho y'imbere nidusenga Imana iziturinde iturinde igisa n'ikibi cyose dukeneye amasengesho yo kuturinda dukeneye amasengesho yo kuturinda no kutweza no kudutunganya amasengesho ni moteri y'ubuzima amasengesho ni moteri y'ubuzima niba utarubiza ubimenye amasengesho nibwo buzima icyo watunga cyose amafaranga watunga yose akazi wagira kose ibyo wakora byose ubukire wagira bwose birasaba ngo wongereho gukizwa no gukiranuka ubundi usenga Imana kugira ngo nubwo bukire bwa Imana iburinde ubwo bukire bwa Imana imenye ukuntu uzajya ubukoresha kuko umunyamasengesho nyawe Imana imuhana ubwenge bwo gukoresha umutungo afite birasaba ngo dusenga Imana rero n'udasenga Imana ibyo ufite urarwara indwara z'ibikatu zituruka ku myuka mibi hari abadayimoni baje guteza indwara amasengesho rero yatwuzuyemo amasengesho ari mu mubiri wacu agwiriye amera nk'umuriro utwika abazimu n'abadayimoni bakoherereza ibitero bigasubirayo ukamera nk'umuntu wambaye antibari umusirikare ku rugamba agira antibari kingira agatuza natwe rero amasengesho y'abakiranutsi aradukingira ingingo zacu zose bararoga ariko nibikunda bohereza amahembe na tugeraho kubera ko twakiranuka Imana tugasenga Imana Imana iduhindura umuriro utwika abazimu utwika abadayimoni abadayimoni bakadutinya mu izina rya Yesu Kristo birasaba rero ngo usenge Imana birasaba ngo ukiranukire Imana tugiye kugira umwanya wo gusenga tugiye gusenga dusengera abanyamasengesho baguye ngiye gusengera abanyamasengesho baguye bari mu muhamagaro bakagwa bagwishijwe n'ibyubahiro bagwishijwe n'amafaranga icyakugushije cyose ndashaka gusengera kugira ngo wongere ukanguke Imana igukoreho wongere ukanguke rwose umenye ko umurimo wawe wawutakaje umenye ko umwanya wawe nta wurimo Imana irashaka ubugarukemo rero Reka dusenga Imana kandi turaza no gusengera abarwayi mu izina rya Yesu Kristo. Data watwese uri mu ijuru uyu mwanya turasenze dusengeye Mwami abitwaga ko ari abanyamasengesho umutwe udasanzwe urwana akomeye cyane Mwami Yesu Kristo umutwe harimo benshi bagiye mu byaha bamwe bagushwa n'impiya bagushwa n'ibintu bitandukanye mu izina rya Yesu Kristo ndabasengeye ndabasengeye bambika imbaraga bongere babyuke bongere bibuka ibihe byiza byutsa abanyamasengesho kangura abanyamasengesho abaguye mu byaha babivemo abaguye mu ntege nke babivemo dukeneye abanyamasengesho batwika abazimu n'abadayimoni dukeneye abanyamasengesho mana bongere ubyutse umutwe abanyamasengesho ongera wabyutse bakanguke mu izina rya Yesu Kristo ubashoboze kandi ubagirire neza bagukorere mu kuri no mu mwuka bagukorere badatinya bagukorere bashize amanga mu izina rya Yesu Kristo byutsa kandi bakangure ubashoboze Yesu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen reka rero dusengere abantu barwaye
ibyo turimo ntago ari ugukina, turi gusenga, kandi iyo dusenga turayizera, isengesho turaryizera. Niyo mpamvu mubwiye ngo nawe rero ndagira ngo ube maso dusengana Imana. Ufite Bibiliya irambura hakurya, nta Bibiliya ufite arambura akaboko, wizera Imana gusa, Imana irakiza. Numva ko usenga mu buryo bwo kwikiza nacyo birakumarira. Umutima we werekeze ku Mana, ubundi ubwire ati Mana, dore ndaremereye kuri uyu mubiri, wahamagara Imana izigukize mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye gusengera abarwayi rero, kandi bajya bakirira muri aya masengesho. Iyo dusengera abarwayi barakira. Izere, izerane hamwe natwe, wumve ko biremeka, wumve ko bikoreka. Ubwo burwayi bukumaze iminsi bwakubujije amahoro, uraruribwa, ntabwo ufite amahoro n'utuje, ibikugendagenda mu mubiri, ibigutwika, ibintu byose byose bikurimo byakubujije amahoro. Izere imbaraga za Yesu zikiza indwara. Haleluya, haleluya. Gusenga ni umuriro, gusenga ni ubuzima, gusenga ni imibereho. Reka dusenga Imana rero mu izina rya Yesu Kristo. Data wa twese uri mu ijuru, Mana dusengeye abarwayi badukurikiranye bari hirya no hino, hari abaruhijwe n'indwara z'umubiri mu izina rya Yesu Kristo. Hari abarwayi bibarya mu ngingo zose, reka unyemerere ubakize, ubakize. Marayika Imana ukiza yururukire gukiza indwara mu izina rya Yesu Kristo. Abarwayi umutwe udakira, abarwayi imigongo, abarwayi amaboko n'amaguru, abarwayi mu gatuza, abarwayi mwami mu rukenyerero, abarwayi mu nda, abarwayi mu ngingo zose, abarwayi inyama zo mu nda, abarwayi umutima, abarwayi imyijima, abarwayi diabete, abarwayi inyama zose zirwaye. Imbaraga z'Imana zururukire gukiza abarwayi. Kiza abarwayi kandi ubagirire neza. Abaterwa n'imyuka mibi turatwika, abazimu n'abadayimoni turakongora imyuka mibi. Wabazimu werekura, rekura, rekura, rekura. Abadayimoni nibashe, abadayimoni nibashe. Imbaraga z'ikuzimu turazitwitse mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Oh, haleluya, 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 haleluya. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Haleluya, haleluya. Mana kiza abantu bawe, Mana barengere, Mana barwanirire, Mana biteho, Mana bafashe, bakize uburibwe. Abarwaye umugongo nibawukire, abarwaye mu muhogo nibakire, abarwaye amaso nibakire, abarwaye umutwe nibakire, abarwaye amaguru nibakire, abarwaye paralize nibakire, abarwaye diabete nibakire, abarwaye umwijima nibakire, abarwaye umutima nibakire, abarwaye ibihaha nibakire mu izina rya Yesu. Imbaraga gukira ni ugukiza n'imanukire mu bantu b'Imana. Abari kwa muganga bakire, abari mu ngo bakire. Tabara abantu bawe baruhijwe mwami, ubagire neza kandi ubarengere mu izina rya Yesu Kristo. Bafashe kandi ubiteho, baremera amashimwe n'ubuhamya. Nyemerera uyu mwanya abizeye bakire, bakira imbaraga zo gukira, bakira amahoro, bakira umunezero mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha rero. Reka dusengere abantu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye. Nawe icyifuzo cyawe urakizi, ugisengere mu izina rya Yesu kandi wizere mu izina rya Yesu. Data wa twese uri mu ijuru, turasenze kugira ngo ugirire abantu bawe neza. Dusengeye abashomeri, dusengeye abashonje, dusengeye abababaye, dusengeye abantu bose Mana, kugira ngo bagirire neza. Ubaha akazi mwami, tanga umugisha muri iki gihugu. Abashomeri ni benshi, abashonje ni benshi, ni wowe kurengera izo mbaga zawe, ni wowe kurengera abantu bawe. Ugatanga ubuzima, ugatanga ubuzima mu izina rya Yesu Kristo. Rengera abantu bawe, batabare kandi ubiteho mu izina rya Yesu Kristo. Bazagushime banezerwe. Abadepoje ubahe gutsinda, abakoze ama exam batsinde babone akazi mu izina rya Yesu Kristo. Abakeneye ibyangombwa bibajyana hanze ubibahe mu izina rya Yesu Kristo. Kandi data babuze ibyangombwa bituma imiryango yabo ibasanga bajya hanze, nabo bagire neza kandi ubacire inzira Mana. Yesu turasenze kugira ngo wigaragaze. Tanga abana ku babuze, tanga urubyaro Yesu, tanga abagabo kuba babuze, tanga abagabo, tanga abagore kuba babuze mu izina rya Yesu Kristo. Tanga umugisha abahinzi bahinge byere, aborora borore mwami, amatungo yarinde kugibwamo n'indwara ziyica. Tanga umugisha muri iki gihugu, tanga umugisha hanze y'igihugu, tanga umugisha kuba kwambaza, kuba gusaba umunsi kundi, bagire neza kandi ubafashe, ubarengere muri byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ibahe umugisha rero, ikomeze kubagirira neza. Reka tuzasubire. Nari Nsengimana Elize, nyabuna kutarakoze subscribe, uyikore ni byiza.
biradufasha kugira ngo tujye tubana umunsi kundi. Imana y'amahoro ibamere umugisha kandi bagire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.